nk'umuntu usora nabi ari yeye kwagarura igihugu inyuma iyo umusoro utaza gutangwa ntabwo ibingi biba byarabonetse ariko kubera kwishyura imisoro urabona ko dufite imihanda myiza Intara y'Iburasirazuba ni imwe mu ntara enye zigize igihugu cy'u Rwanda ikaba igizwe n'uturere turindwi iyi ntara ikaba ibitse ubutunzi bushingiye ku buhinzi n'ubworozi dore ko iyi ntara izwiho ubworozi bw'inka nyinshi ubuhinzi bw'urutoki ibigori ndetse n'ibindi iyo usesenguye umuvuduko w'iterambere muri iyi ntara izingiro ya byose ni imisoro n'amahoro umuturage buri yatanze umusoro akabona n'icyo wa musoro wakoze biramurushaho kumushimisha no kumutera imbaraga n'ubutaha kugira ngo akomeze gutange kandi akagutanga yumva anyuzwe kandi yishimye kuva mu mwaka w'2019 kugera mu mwaka w'2021 iyi ntara yateye imbere muri byinshi nk'uko bishimangirwa n'abaturage b'iyi ntara bakomeje gusoroma ku mbuto yabibwe n'abasora kwishimira ibikorwa leta igende tugezaho biba bivuye mu misoro yacu twebwe abaturage Ikibazo gishobora kwibazwa na buri wese ese nibiye bikorwa by'ingenzi bibyari imisoro n'amahoro Ujukuri ugiye kureba keshi biri mutungo itumukanwa za kariyeri nkakira gihingwa cya Bella Flowers kirindabo byose niho tubona amafaranga mu byukuri Iyo misoro imaze kuboneka ntiyabitswe mu bubiko ahubwo hakozwe byinshi mu turere uko ari turindwi mu ntara y'Iburasirazuba nk'uko bigaragara mu mishinga imwe n'imwe migari cyane cyane navuga nk'ibikorwa remezo by'ingenzi byo twavuga rero ni nk'imihanda hakozwe imihanda itandukanye ya kaburimbo ndetse n'indi y'ibitaka bita Fida Road maze yoroshya ubuhahirane muri iyi ntara aha twavuga nk'imihanda ireshya n'ibirometero bitanu n'igice kimwe izenguruka mu cyanya cyahariwe inganda mu karere ka Rwamagana yatwaye asaga miliyoni 800 y'amafaranga y'u Rwanda harimo kwagurwa kandi umuhanda Nyagatare Byabega ubukabugeze ku kigero cya 20% hakozwe kandi umuhanda wa Nyagatare Rukomo ukabugeze ku kigero cya 83% ndetse n'imihanda ya kaburimbo yubatswe mu mujyi wa Nyagatare n'ahandi henshi muri iyi ntara mu mibereho myiza y'abaturage imisoro yafashije iyi ntara kubaka imidugudu y'abatishoboye IDP model villages hatuzwamo abatishoboye barokotse genocide yakorewe abatutsi ndetse n'abandi batishoboye Aha twavuga nk'umudugudu w'icyitegererezo wa Kinihira mu karere ka Nyagatare hamwe n'ibindi nkenerwa bya buri munsi muri uyu mudugudu byatwaye amafaranga avuye mu misoro angana na miliyoni 324 y'amafaranga y'u Rwanda mu burezi hubatswe ibyumba by'amashuri byinshi hubakwa ubwiherero ndetse na za ECD mu turere twose tugize intara byose bigamije kongera ireme ry'uburezi hagabanywa ubucucike bw'abana imbere ya mwarimu ndetse no kugabanya imvune abana bagiraga bajya ku mashuri habaye kugikorwa kinini cyane kibuye mu misoro cyo kubaka ibyumba 59 ariko noneho n'ubwiherero bwinshi 100% ni ikintu kinini cyane cy'agaciro cyakozwe nta mazi nta buzima Intara y'Iburasirazuba yagiye ikunda kwibasirwa n'ibura ry'amazi rya hato na hato imisoro yashize iherezo kuri iki kibazo maze hubakwa imiyoboro y'amazi itandukanye abaturage babona amazi meza hafi mu karere ka Bugesera kashizeho umushinga wo kuzamura amazi aturuka hasi mu kuzimu muri metero 50 uyu mushinga wahaye amazi urwunge rw'amashuri rwa Mwendo ndetse n'abaturage bahatuye uyu mushinga watwaye amafaranga angana na miliyoni 60 y'amafaranga y'u Rwanda Imisoro kandi yateje imbere ubuhinzi n'ubworozi muri iyi ntara hubatswe ubwanikiro butandukanye mu turere hubakwa ubuhunikiro hubakwa uruganda ruzajya rutunganya umusaruro ukomoka ku bigori hubakwa amakusanyirizo mu karere ka Rwamagana ndetse n'ibindi hubatswe inzibutso za genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 rwa Kiziguro na Nyakarambi Mu buzima hubatswe ibitaro na za poste de santé hubakwa kandi n'amasoko atandukanye hirya no hino mu ntara Ese imishinga yose yakozwe yamariye iki abaturage ndetse n'abikorera mu ntara y'Iburasirazuba Abasora nibo bamere na mbere b'urwego tuzamukiraho Mbemba bwire maje kugera muri iyo nzu njye ubwanjye bwite dafaroza nyirambumba naraye ndebahejuru nkabana n'ijuru ndeba Hari ikorwa byinshi cyane byo leta yakoze kandi rigikora nanone biteza imbere abikora bituma basha gukora muri condition nziza. Iyi mihanda ya kaburimbo ubona irimo kubakwa mu mijyi nituma umusaruro wabo basha kugera ku isoko ku buryo bworoheje. Biriya bitaro buriya bitariho barabikorera bariyo barabahinzi bariyo ntago basha kugira ubuzima bwiza. Biriya byose birakorwa mu misoro. Muri rusange nta utashimira abasora kandi neza. Ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba ni ubuhe butumwa buha abakwepa imisoro. Rero kugira ngo twese tubigireho nuko abasore bagomba kubimenya bagasora ndetse n'abandi bari mu nshingano zitandukanye bakorera akazi neza kubereka yuko ibi byose by'imihanda twabuze ku rwego rw'imizi zitandukanye
aya n'amafaranga menshi avuye mu misoro. None se wakanga gusora kandi ushobora kujya kwivuza. Wakanga gusora se umwana ushobora kujya kwiga. Mu gushimangira ibyagezweho hakenewe kurushaho ubufatanye mu nzego zose hashirwa mu bikorwa ubujyanama bw'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority. Imisoro ya utanga yagize kandi zakomeza kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu.